Ibyo koko uyu ni wa mwanya w'ikazi ikomeye cyane mba nkwereje kugira ngo dukomeze kugenda twibanira ku mwanya w'amakuru adasanzwe ndetse akomeza kugenda tugeraho tugiye kwinjira ku gihugu cya Israel ndetse n'igihugu cya Misiri bikomeje kugenda bihurira mu kitwa umwuka mu bukomeye cyane hagati aho ngaho rero turavanga twinjire noneho mu gihugu cy'Uburusiya n'igihugu cya Ukraine naho ibintu bikomeje kugenda bihindura indi sura ku buryo bukomeye cyane aho byafashe intera iri hejuru ikaze ku makuru akomeye cyane tuba tugiye kugenda tuguhereza ndetse nkusaba gukanda subscribe ni kuri yo buto y'umutuku babyizi uko zokazogera kuko notification cyangwa se amamenyesha yacu bikomeza kugenda bikugeraho igihe ibi ngibi byose bikomeje kugenda bigaragaza neza ko byanze bikunze Israel n'igihugu rero cya Misiri bikomeje kugenda bigaragaza umwuka mubi aho byaje kwandikwa mu nyandiko ikomeye cyane aho bavuga yuko kimwe mu bihugu bikomeye cyane nka Israel cyamaze kugirana ikitwa umwuka mubi n'igihugu kimwe cyane muri Afrika cyo nta kindi rero ni igihugu cya Misiri ibi byaje kugenda bigaragaza neza ko iki gihugu cyamaze kugirana umubano ukomeye cyane ndetse akaba umubano mubi hagati y'ibihugu byombi turinjira ku kibuga cy'imirwano turebe ikomeje kugenda bihabera ndetse bitashimishije habe na gato aho President Vladimir Putin akomeje kugenda agaragaza imbaraga zidasanzwe ni ku rugamba rukomeye cyane ndetse rukomeje kugenda rugaragaza ko rwamaze gufata indi ntera mu buryo bukomeye cyane nkwikaze ndetse nivuye inyuma nkunga gusaba gukanda subscribe ni kuri yo buto y'umutuku babyizi uko zo ukazogera biba byiza cyane uko zo ukazogera ku notification cyangwa se amumenyesha byacu bikomeza kugenda bikugeraho igihe ibi byaje kugenda bigaragara mu bitangazamakuru mpuzamahanga bigiye bitandukanye byaje kwandika inkuru ikomeye cyane ku mwuka mubi ndetse ukomeje gututumba hagati ya Israel na kimwe mu bihugu bya Afrika niyo nyandiko rero ikomeje kugenda igaragara ndetse ikabera inyandiko idasanzwe umwuka mubi rero ukomeje gututumba hagati ya Israel na Misiri nyuma yuko iki gihugu cyo mu majyaruguru ndetse ya Afrika kibabajwe no kuba uriya muturanyi wacyo yaranze kugabanya ibitero bya gisirikare mu gace ka Western Bank nkuko bikomeje kugenda bivuga ikinyamakuru Hatez Daily nkuko cyaje kubigenda kibitangaza ko Misiri rero yarakajwe cyane no kuba ingabo za Israel ziheruka kwivugana Ibrahim ndetse nkuko bikomeje kugenda bivuga ko yari umurwanyi wo mu rwego rwo hejuru cyane utaravugaga rumwe na Misiri uyu yishwe rero ku itariki ya 9 Kanama nyuma y'ibitero ndetse bikomeye cyane ingabo za Israel zagabye mu ntara ya Gaza nkuko byaje kugenda bigaragara ni ibitero bya Israel rero yagabye nyuma y'umunsi umwe gusa President Abed Fattah nkuko yaje kugenda bivuga ndetse wa Misiri yasabye ministre w'intebe wa Israel bakaba mwita ya Lapid ndetse gutanga agahenge muri West Bank nkuko byaje kugenda bigaragara ingabo za Israel zikomeje kugaba ibitero ndetse muri aka gace mu rwego rwo guhiga rero abarwanyi bo mu mutwe wa Islamic Jihad nkuko byaje kugenda bigaragara n'ibitero byatangijwe kuri uriya mutwe usanzwe ukorera mu ntara ya Gaza ndetse nyuma yuko ubutegetsi bwa Tel Aviv bumenye neza amakuru y'ubutasi yuko waba ufite umugambi wo kurasa kuri Israel muri uyu mwuka rero w'intambara Misiri rero yaje kwitabazwa ndetse nk'umuhuza gusa ntibyabujije ko Israel iza muri Gaza nkuko bikomeje kugenda bigaragara ni kuri uyu wa mbere w'iki cyumweru President Sisi ubwo rero yagiranaga na Lapid ikiganiro kuri telefone yamusabye rero kugabanya ubushyamirane muri Western Bank nkuko bikomeje kugenda bigaragara mu rwego rero rwo gukumira umwuka mubi hagati y'igihugu rero cye n'abanya Palestine aba bombi rero bavuganye nyuma y'ibitero Israel yagabye muri Gaza ku wa gatanu Gicurasi ndetse bikaba byarahitanye abanyapalestine basaga 39 barimo abana 17 naho babarirwa rero muri 360 barakomereka ndetse nyuma y'iminsi itatu Israel yemeye ndetse guhagarika imirwano kubasaba rero ku busabe bwa Misiri ibyo rero itigeze ishyira mu bikorwa habe na gatoya ni mu myitwarire yarakaje cyane abanyamisiri bafata ibyo Israel ndetse yakoze nko gutunga urutoki mu maso ya Perezida Abed Fattah El-Sisi nkuko bikomeje kugenda bigaragara kuri ubu rero hari ubwoba bw'uko ibihugu ndetse byombi bishobora kumvana imitsi nkuko bikomeje kugenda bigaragara intambara ya Israel na Misiri cyakora cyo iramutsibaye ntiyaba ari ya mbere ndetse mu mateka mu mwaka w'1967 nabwo ibi bihugu byigeze kujya mu ntambara yiswe iyi minsi ndetse itandatu
Misiri yari ifatanyije ndetse n'ibihugu by'Abarabu byinshi cyane, ariko indege za Israheli zibasha guca intege ingabo za biriya bihugu ndetse ibitsinda ityo. Ni nabwo rero hahise ndetse higarurwa igice cyitwa Golani ndetse cyahoze ari cya Syria ifata ndetse n'igice kimwe cy'ubutayu bwa Sinai, nk'uko byaje kugenda bigaragara. Ngumwe kudasanzwe hagati ya Israel ndetse na Misiri, ibikaba bikomeje kugenda bigarukanaho ndetse n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye, ibinyamakuru bikomeye cyane hano ku mugabane w'isi ndetse wose, nk'uko byaje kugenda bigaragara, bikomeje kugenda byandika ku cyitwa umututumbo cyangwa se umwuka mubi hagati ya Israel ndetse na Misiri. Reka tugaruke ku kibuga cy'imirwano, tugiye gushinga agatebe tukagenda tukubwira ibikomeje kugenda bikorwa na Perezida Vladimir Putin ndetse na mugenzi we Volodymyr Zelensky. Bimwe mu bitero bidasanzwe byaje kugenda bigaragara rero ni ibitero bikomeye cyane, byari birimo ibikoresho bya rutura ndetse bikaba ari ibikoresho by'intambara byari byo kwifashishwa ku rugamba. Perezida Vladimir Putin akomeje kugenda agaragaza ikitwa imbaraga ziri hejuru ku rugamba, ndetse ibi byaje kugaragaza neza ko Volodymyr Zelensky akomeje kwibaza icyo yakora kugira ngo mugenzi we Vladimir Putin abashe kuba yahagarika intambara, imwe mu ntambara ikomeje gukomesha isi yose ndetse ikomeje kugenda igaragaza icyitwa ububasha bukomeye cyane hagati ya Perezida Volodymyr Zelensky ndetse na Perezida Vladimir Putin. Putin ukomeje kugaba ibitero bidasanzwe mu gace ka Zaporozhye. Ibi ngibi bikaba bikomeje kugenda bitera impungenge isi yose. Uwitwa Antonio Guterres akaba akomeje kwibaza se ko Perezida Vladimir Putin yabashe kuba yahagarikwa kuba yakongera ibitero muri kiriya gice, kuko abona ko byateza ikibazo gikomeye cyane ku isi hose. Rwa ruganda rukora intwaro za kirimbuzi za nuclear ruramutse ruguyemo ibisasu rugaturika, byateza ikibazo isi yose. Gusa Vladimir Putin akomeje kugenda gaya ibitero bikomeye cyane, ndetse bikaba ari ibitero karundura karabuta karutura bikomeje kugenda bigaragara muri iki gice. Ibi byaje kugaragara neza ko Perezida Volodymyr Zelensky akomeje kugaragaza imbaraga nkeya cyane ku rugamba, mu gihe Vladimir Putin ubungubu umwuka w'abasirikare we wamaze kuba wakiyongera, kubwo ku munsi w'ejo yaje gufata ikintu gikomeye cyane ndetse akaba yarakigaragaje. Reka twongere tugaruke kuri Vladimir Putin. Mu gihugu cy'Uburusiya, nyakubahwa Perezida Vladimir Putin amaze kuba yavuga ko agiye gutanga icyitwa miliyoni 16 aho agiye kuzihereza abaturage be kugira ngo abashe kuba bakirwanaho, ndetse abaturage buri muturage wese cyangwa se buri mugore wese ufite icyitwa abana basaga 10 agomba guhabwa miliyoni zisaga 16 kubera yuko yakoreye neza igihugu. Ibi byaje kugenda bigaragaza neza Perezida Vladimir Putin nyakubahwa, nk'uko byaje kugenda bigaragara ko yabivuze ko agomba kuba yakora buri kimwe cyose umugore wese waba ufite abana 10 akaba yahembwa izisaga miliyoni 16. Byaje kugaragara neza kubw'uko rero iki ngo ari ukongera icyitwa umubare w'abanyagihugu. Ibi rero bigaragaza ko Perezida Vladimir Putin akomeje kugenda agaragara neza imbere y'abaturage be. Reka nkugarure mu minsi yashize, niho Perezida Vladimir Putin abagore bigize kuzenguruka umujyi wose wa Moscow bamuririmba bagira bati Putin Putin. Ni umugabo rero ukunzwe cyane n'abagore bo mu gihugu cy'Uburusiya kubera yuko ngibyo abakorera babona ko ari leta y'abasoviyeti yabayeho mu myaka yagiye ishira. Vladimir Putin akaba akomeje kuba Putin mu gihugu cy'Uburusiya.